Halo mukomere inshuti zanjye. Yes, nongeye no kwishimira kubona akakanya tukaganira. Uno munsi nyine za ntekerezo. Nkuko nababwiye izi technology, izi social media zakoze akazi keza. Kubona umuntu ashobora kuza aho uri hose ukaza ukaba ufite igitekerezo ukakiganira n'abantu ni ikintu cyiza kabisa. Ni ingufu buri muntu wese nshishikariza aho uri hose guhagarara ukavuga. Ibiri muri mind yawe, ibiri mu ntekerezo yawe, ni ibintu tuganira. Ibi byose tuganira ni ibintu biri mu ntekerezo yanyu. Ni ibintu ntekereza. Buri gihe iyo utavuga hari umuntu uri kuganira nawe, hari umuntu uri kukuvugisha, hari umuntu ukubwira ibitekerezo, hari umuntu ukubwira ibyo waciyemo, hari umuntu uri kwibutsa. Rimwe na rimwe agutera n'ubwoba, ukarota, ibintu byinshi cyane byose biba biri mu ntekerezo yawe. Ibintu biri mu ntekerezo yawe nta handi ubibona. Computer iba mu ntekerezo yawe nta handi iba, nta n'undi ushobora kuyikora. Ni computer yo mu rwego rwo hejuru, niyo nita Imana. Niyo nita Imana irimo, niyo nita Imana ishobora byose, niyo nita Imana itekereza ibintu wakoze hashize imyaka 20, imyaka 30, imyaka 40, ikuzana ikaguteza ubwoba, ugatitira, ugatera ubwoba, ukagira ngo ibintu byawe byakurangiranye, wajye kubona ukabona ibintu nta bihari ntaki, ikaguteza ubwoba mu mutima, ukakubwira uburyo ibintu bigiye kukubaho, ukabireba ugasanga nta biriho. Niyo mpamvu nkuganiriza kugira ngo ubyumve, ubitekerezeho. Iyo utabiganiriyeho twabayeho ukumva ko ubuzima ari uko bumeze, ariko iyo mbikubwiye ukabitekerezaho ubuzima burahinduka. Icyo utekereza, icyo urota, nk'ubu twari kumwe mu kanya, nari ndyamye, nari ntembereye, nagira gute? Iyo Imana ibiri kumwe nawe. Aha niho umumisiyoneri yatuzindagirije. Umumisiyoneri yaturindagije kandi icyo yabikoreye, abikorera Abanyafrika, abikorera ko yaturushije ingufu mu ntekerezo. Wenda ntiyarabizi, ariko nanone yageze aho inyuma abimenye, abandi babimenye, ntiyakomeza, arakomeza aratudindiza, natwe turabyemera, tubigiriramo ubwoba. Abirabura Abanyarwanda tugira ubwoba bwo kuvuga kuri Imana. Iyo mbabwiye ngo muri Imana mwumva ko hari ibindi, mwumva ko nasaze, mwumva ko hari ibintu bigiye kuzambaho, kubera ko n'ubwoba yaduteye. Reka da, ibikubaho bizakubaho. Wavuga Imana, wakwemera Imana, utayemera, wakwemera ko iwe mu kirere, wakwemera ko iwe muri wowe, wakwemera ko iwe mu ntekerezo yawe, ubuzima bwawe ntaho buhinduka. Aho uri hose ku isi ubuzima ni kimwe. Ibi ni byo twiga. Iyi ni izo ngufu wumva mu ntekerezo yawe. Aho uri hose ufite ikintu ushaka kuvuga, ushobora kugira ubwoba bwo kukivuga, ushobora kudashaka kurakaza undi muntu, ariko rero umenye ko twe turi Imana, Imana itubamo. Uno munsi ikintu nashaka kukubwira, nk'uko buri gihe tuvugana nyine, ni intekerezo zo kuvuga reka duhindure, Abanyarwanda twihaka abanyabugabo, Abanyarwanda rubona gufatira ibyemezo by'ibiki byose. Abazungu nyine niko batubayeho. Abazungu baduhoraho nyine, abazungu bahora kubirabura, barafatira ibyemezo, abirabura bafatira ekonomi y'igihugu, igihe imyaka n'imyaka batudindiza mu mayeri nyine. Wenda intambara ni izacu, ibyo byose ni ibyacu. Niba si intambara ariko turwanya, kuki ari bo baduhana, kuki ari bo dufatira ibihano? Ibihano badufatira nibyo kududindiza abaturage mu myaka 10, mu mwaka 20. Nuko bimeze, ariko rero se twabigenza gute? Ariko ubuzima burakomeza nyine. Niyo mpamvu rero kuvugana ibintu, tuvugira amazina yacu, tutangire kwimenya turi Abanyarwanda, wigira icyubahiro, umenye ko izina ryawe ugomba kugira amazina y'Ikinyarwanda, amazina y'abazungu, amazina y'abakoloni. Aho niho ibi byose bizashirira, tumaze kwimenya no kwiga kwigira. Ibindi ni ibi by'Imana nyine batubeshye nyine. Iyo Imana uvuze kwibiri kuri mu, wenda ntabwo batubeshye bumvishe ko ariko kuri kwabo, ariko nagira ngo uhindure imyumvire, nawe ushakishe, nawe urebe, wumve ko hari ubundi buryo buhari kandi kuko burahari. Nibyo ngusobanurira, wowe uri Imana, Imana iba mu ntekerezo yawe. Ingufu zose ziriho uba mu ntekerezo yawe. Hano umunsi ikintu ushaka kukubwira, ndashaka kukubwira nti iyo wiri kuvuga ngo urakoze Mwami, Uwiteka urakoze, ibyo utangira ibitekerezo. Imana yaremye isi, yaremye ibi byose, iba buri munsi ibifite gahunda nyinshi. Kuyibwira ngo urakoze ntacyo bibwiye, nta nubwo inabyumva. Umuntu ugomba kubwira ngo urakoze ni umuntu ugukoreye ikintu cyawe cya buri munsi. Umukozi ugutekeye wo mu rugo niwe Imana ugomba kubwira uturakoze, kuko niwe bishimisha. Umuntu ukorerera abana, umuntu ugusasira niwe ubwiye ngo urakoze.
umuntu ukogereza imodoka, umuntu ugufungurira umuryango, abo bantu nibo bwira ngo urakoze, kuko bo nibo Mana nibo bakeneye kumva iryo jambo rivuye mu ntekerezo yawe, mu ntekerezo y'Imana. Icyo nicyo ushaka kubwira. Tumenye ko Imana iba mu bantu, tumenye ko ushaka kumva ijambo ryiza ari umuntu ugukoreye ikintu, umuntu uguhaye serivisi, aho ugiye kugura ikintu, aho ugiye kugira gute, umuntu wese ugukoreye, aho wige kuvuga turakoze, aho wige kuvuga turakoze mwana wa, wige kuvuga turakoze mubyeyi wa. Nicyo Imana tugomba kumenya. Ibintu byose Imana igukorera bica ku muntu, nta kintu kiva mu kirere. Ikintu cyose Imana igukoreye gica ku muntu, ari amafaranga guhaye, ari akazi guhaye, ari imodoka uguze, ari iki, ari ibyishimo ugize, byose bica ku muntu. Aha rero niho nshaka kubabwira iti Imana ni twebwe, Imana ni twe tuvugana hagati yacu. Ujye ushimira Imana y'umuntu, umuntu wese ugukoreye ikintu cyiza. Ntabwo uzajya wirukira gusenga ku cyumweru ngo ugiye mu misa ngo Imana data urakoze, utabwiye umukozi wagutekeye ngo thank you, utabwiye umukozi wagutekeye ngo urakoze. Iri ni ryo jambo ry'uyu munsi. Ugomba gushimira umuntu ugukorera serivisi zawe buri munsi uwo ari we wese, kuko nitwe Mana, niho duhuriyeho, nicyo duhuriyeho. Kuko niba umuntu aguha serivisi kuko udafite umwanya wo kuyikorera, niwe muntu ugomba gushimira, niyo Mana ya mbere iguha serivisi. Abantu turiho gufashanya kugirana serivisi. Nta muntu ushobora gukira wenyine. Ugomba kugira abakozi, ugomba kugira abakiriya, ugomba kugira abaguha amafaranga, abakugira inama, abakugira gute, ibintu byose bikakugeraho. Nshuti zanjye, mukomeze munkurikire kuri The Rubasha Family Podcast no kuri my YouTube channel Ndizeye Rubasha, and visit my page, The Center of Inspiration, ndizeye.rubashamedia.com.